Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherere hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahoro byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gushimira abantu mwese mudukurikira muherereye mu mpande z'isi zigiye zitandukanye, haba dukurikira bari mu Rwanda, haba dukurikira bari mu mahanga, haba dukurikira bari hehe. Mwese mwumve ko tubakunda kandi tubifuriza ibihe byiza cyane. Turabapopereye witeka Imana bahana umugisha hamwe nande natwe twese. Hanyuma rero nko bibona kuri screen zanyu, ntabwo ndi butinde ngiye muranzi ndi nge nyine gutyo family ni akoze buri guseka iki muri rusange. Wagiye ukizwa ngajeme nkisekera, wagiye ukizwa yige wagira nkastika ko guseka byo ngira iminsi yo kubaho byanya byose no none kireka kubwo kwica inzoka niyo bikora ibyangwa ko nyagasani sibikora ibyangwa birindwe eh kwa kwica inzoka yanditse hehe ngora nyaga numva inzoka imana kwa baranga ibya eh kwa inzoka nishi ko ari nyinshi yego ra imana kwa baranga amaze kongora byahanga bingaye nijana yaterwa nibyo wabuze uko ushobora kuba warapfuye rero ngo Eti yubu tarayishe nyine wari kuba wayenda narazishe ubwo niko gahengira ufite ko kuburiho ehe impamvu mba ndi ho gutse ari kwa nkunda guseka cyane nkunda guseka nje ntago nyo nkunda kubabara mu buzima bwanjye mbaho ndi free nkunda kuba ndo umuntu utuje sinkunda sinye nkunda kubabara ariko yige umuntu utuje kandi nje ushaka kunzamuka nayo nkuzamuka ahora Gwa mutuzi uri hehe? Ha mutuzi urahari? Eh. Ubara kumana azamuka nawe ukazamuka. Eh none. Aho ni byiza watuza kubera kumwe yazamuka. Yandi mwe yazamuka. Ukame equilibrium. Yo mbonye bigiye kuba intambara. Cha bugufi. Eh ntago nakwiruka. Cha bugufi. Namure kubunda kavuga nkamureba. Yamara kuvuga ubundi kamuhagurukira. Ubundi nka mwe turabizi urasoje. Cyangwa warangije. Ngahora. Yandi mushamwe ngo ngoke ngo ndasoje. Ntago nagurangije rero. Arakin badaye. Munga na kubitia. Atani pitia wapi? Muni ngoni ya mgeni ngaha. Ugaba pika fimba hapa. Ugaba tasi jisikwa hiri nyinu kubadaye. Ugaba tasi kwa kabisi. Aposo, tura kwa achire nano? Ye, gomura koze chani mani bahu mujish. Beshi bari shi mye kuna mwako. Na potre? Na potre? Usudu piji sasu jizuko? Oya nuko nangawe uratangaye utangajwe n'iki reka ngo nuko nshobambira ngo ngo umubishe uvuga ngo ni yapotre yapotre Rosine Rosine eglise yuri hehe imasaka imasaka bohoka ministry bohoka ministry ariko ngira n'igicaniro cya online kiri live buri saa 9 saa 9 z'ijoro ni zamanywa zamanywa cyangwa ni z'ijoro zamanywa kugira ngo n'abantu bari kureba bashe kuza gusenga igicaniro icyumba amasengesho aba live icyumba Eh amasengesha aba live mu saa 9 yego. Nanyize mu gicaniro. Yego buramwishye. Igicaniro mu gicaniro cyo cy'umuriro. Acana. Ntabwo tukiye mu gicaniro. Nuko nyire mwuka wera w'Imana kuko na wari umuriro amanukira muri twebwe akagira ibyo atunganya mu mwuka. Okay. Eh ahantu basenga burya naho bari igicaniro mu mwuka. Yego. Hanyuma narinzize ngo ni igicaniro cy'akindi bahandi kwa kundi tujya hano. Nko basukutse. Nk'abaskuti skuti badaga bagira ibicano bakarara babyina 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 bagira bakita igishito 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 ya cyangwa gakonga kwa kundi musohoka mukajya hano hafi y'ahantu hari amazi bakabacanira umuriro icyo ni igicano cy'amasengesho icyo ni cy'amasengesho cyo cyo cyanze igicano cy'amasengesho ubwo ni icyumba cy'amasengesho cyangwa aho bahurira bagasenga umwana muri sare muri sare wasanga yaragize ngo ni igitaramo bakora yenda bakatangira bagacanisha bimwe mu bikoresho by'Imana ntago ari byo bivuga ahantu hose ubundi basenga hose aba ari igicaniro none ugufata yenda nka bibiliya bakajya mwiki oya nta oya oya aba urambeshe pe oya urambeshe ya nibyo abatekereje oya urambeshe oya aho ngiye ikintu nari numvishije ariko ari kigishito kwa kundi nk'abantu bagiye kunywa kuri plage yego hari ukuntu bacanira umuriro aho kwa urubivuze cyane rwose abacanira umuriro
mukawegera mugakora cercle kirimo hagati yanyu muri kumwe kabyeri murimo murota kuko umuyaga ubo bakubita akabeho akabakubita unoze ubushyuhe bwa cyahandi kuko akenshi nkunda kuba kuri plage sometimes ntabwo ari cyane ntabwo ari igihe cyose oya icyo ni igicaniro cy'amasengesho ni ahantu abantu bahurira bagasenga mu buryo bwa live cyangwa gutya nk'uko turi kumwe hanyuma rero benshi baragushimiye ku nama agiye utanga n'ukuntu waganiriye na Patrick byose abantu bagiye batanga ndetse n'abantu bose muri rusange abantu bose ugenda tuganiriza bagira inama bose baragushimiye hanyuma rero tugwaye kaze nanone bansuhuza abantu badukurikiye umva famiye nongeye kubasuhuza inshuti abakunzi abankunda abampamagara ni ukuri mbifurije umugisha w'imana potre rosine nongeye kubasuhuza umukunzi wanyu amanywa nijoro apotre bivuga intumwa y'imana ubundi intumwa umva aho wambwira hose ati genda imana aragutumye hose nagenda nongeye kubana namwe muri iki kiganiro rero ndi kumwe n'uyu musore muri kubona iruhande rwanjye Emma, aho ushangane Emma. Umusore turi kumwe hano. Umusore muramubona rero turi kumwe hano rero tugiye kubana mu kiganiro kandi turabaganira neza ndabizi neza. Muri buryoherwe. Umusore yambara siyasayi nanone. Umva ahubwo n'utundi twose. Ese iyo mvugana ko abana bacu bambaye kubireba. Dore reba. Hano wahabonye ariko. None se abasore nibo batambara amabiju. Yambara gerenade kandi ngo bakita gerenade ni iki narya bakita ngo iki kano musore ishanga bivuga iki mu kinyarwanda nyine umurimbo w'abakobwa none se kwamba umurimbo w'abakobwa kandi uri umuhungu byarabaye kureba ko bitari buze koroha muri iki kiganiro ko bitari buze koroha utangiye kwigira gutyo biraza korohara mwuka wara w'imana manukire muri twe kugira ngo tuze kubasha kugeza ku bakunzi bacu ikiganiro cyiza kandi bari buze gukura mu inyigisho yego hanyuma rero iga uwo muntu rero yitwa apotre nk'uko yabivuze yakurikiranye ibiganiro byose akunda gukurikira n'umukunzi wa famili yacu ndetse anayibamo rero ari mu bantu bagenda bagira inama abantu baganira ni inararibonye mu myaka nyine hano ku isi ndetse no mu bijyanye n'iby'umwuka sibyo rero hamwe ubukuru bwe mu myaka ukongera n'ubukuru bwe mu by'imana iyo bivangitiranyije bitanga inama ikomeye nk'intuzi ikomeye nk'iki nk'urutare rero izo nama bivangitiranya ukabishyira aho wigira gutya rwose kugira ngo ugiye biranshanga najya nuko birantangaje inama ikomeye nk'urutare ikomeye nyine none ubwo yabihurije ku muntu akagira uko abiganiriza hari akantu kamwe kagenda gahindukaho ndetse bikadufasha n'uwo muntu bikamufasha mu buzima busanzwe rero yansabye ko mwahura mukaganira ntabwo nzi ikintu yagushakira ntabwo nzi ikintu muri buganire rero uyu mwanya nagira ngo muhe akanya utangire muganire akubwire icyo yagushakiraga akubwire n'ibyo mugiye kuganiraho hanyuma uwiteka duhane umugisha ngewe aho nari ntuye ntabwo ariho nyituye narakijijwe amen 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 murakoze cyane rero kuko mwongeye kuduha akanya hige rero ndi hano kubera ko hari ikiganiro nigeze numva akora urugendo rwo kujya gusaba byo kujya gusura Kayusi akora urugendo rurerure rwose kuko mwari inshuti aramugira ino ari hari gushaka gutabaza ari gufata ku mavuta papa wa wundi bamenye neza ko hari umuntu wakoze ku mwambaro w'umutambyi bigenda ukundi kuntu rero nkimara kumva icyo kiganiro kubera ko nkunda kuba hano kenshi nezezwa n'uko umuntu wese yabaho mu mahoro n'undi akabaho neza rero nkimara kumva icyo kiganiro cy'uko Kayusi mwari inshuti agira gutya yari umugabo wanjye yari umugabo wawe yego rwose uvuze neza buriya uranyorohereje yari umugabo wawe yari umugabo wanjye apotre mbonye aho isoko kureba ati umugabo se ku wundi mugabo gute mbo buretse ariko simpise mvuga ntareke icyo kiganiro gihise ubura kinyohera n'ubonye ko mpise mpindukira kubera ko ubwo mu kiganiro biri buze guhindura isura yego Kayusi ati yari umugabo wawe kandi nawe uri umuhungu cyane ibyo by'umugore uri umugore noneho uri Aphrodite ufite bibiri oya aha nyagasani imana nyiricyubahiro aha nabyumvishe mbo nkimara kumva rero icyo kiganiro ndavuga nti aba bantu se ko umwe yanze undi akaba ari mu nzira yo gukizwa undi akaba amushaka akomeza amubera umugore ari n'umugabo ngo se si muri ya mvugo bavuga ngo ni abatinganye yego si muri ya mvugo kuko iyo mvugo iravugwa none se si amahitamo yawe se
namahitamo yawe namahitamo yawe nta nubwo tuza no kubitindaho kuko imana yashize inzira ebyiri uyu muntu ntahitamo yashaka se yige niyo yahisemo agomba gukomeza inzira ahisemo buri muntu buriya mu bintu imana yaturemanye yaturemanye ikintu bita amahitamo rero iyo umuntu ahisemo iyi nzira y'iburyo imana irakwihorera wahitamo iburyo bimoso imana nayo ikakwihorera ngo yige rero yahisemo iyo nzira Apose uziko harakantu buri gihe tubera mu gihe n'abandi bose muri rusange abandi ubusanga bapeka nyine kuri uwo muntu bati iyo nzira irimo rwose reka ariko uremera uvuga ati umuntu afite inzira yahisemo buri mwagira amahitamo yiwe mu gitabo cy'itangiro kuko ngende umukozi w'Imana Imana yaratubwiye ngo dore wa muntu we shyize inzira ebyiri imbere yawe amazi n'umuriro cyangwa iburyo n'ibumoso hitamo mu bintu Imana yaturemanye ikintu bita amahitamo niyo mpamvu ubu nona ugiye kwiba Imana irakwihorera ugiye kwica irakureka ntabwo iri bukubuze rero mu bintu Imana yaturemanye iki amahitamo uyu we yihitiyemo kuba umugabo w'umugore yihitiyemo kuba umutinganyi mu ruhande rwe undi ahitamo kuvuga ati igihe kirageze nge ntabwo nkemeye gutingana nawe nge mbivuyemo impamvu rero tutagomba ari abantu bashobora kuza hano uyu munota bagacira ige urubanza ubundi hari ikosa abantu tujya tugwamo nta muntu wemerewe gucira mugenzi we urubanza nta muntu wemerewe gucira mugenzi we iteka kuko buri muntu wese agira isaha ye yo kuva mu nzira runaka ajya mu yindi dufite abantu bari abarokore bavuyemo baragwa yego dufite abantu duhari tuzi bari bakijijwe ya nzira bayivamo bagaruka mu yindi kubera iki ni amahitamo yawe Imana ntabwo iri bumugarure ubwo rangaha nta komenti ndi bushyireho mvuge ngo kuri kamera ngo ubugiye kuvuga ngo hano nicaranye n'umunyabyaha ngo ubu yuzuye abadayimoni ngo ubu baranyegera ngo ubu ndapfuye we yanjye ntabwo ari uko nahamagawe n'abashumba bagenzi banjye bankurikiye bambabare buri muntu wese agira umuhamagaro njye ntabwo mbereho gucira abantu imanza iyo gafite impamvu yahisemo iyi nzira utari umutinganyi afite impamvu yayihisemo akajya gushaka uwo batandukanyije ibitsina ayo ni amahitamo yawe mu gihe nawe yahisemo ibyo yabihisemo nyine igihe azabishakira kubivamo nawe azabivamo rero icyo kiganiro nkimara kucyumva ariko icyiza ni uko twagendera ku byanditse muri bibiliya nawe hamwe n'imana ibishatse akazagira umurongo ubundi muri bibiliya mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice banza 23 gutya na 27 hari ahantu handitse ngo havumwe umuntu uryamana n'uwo bahuje ibitsina uryamana mu buryo butemewe havumwe umuntu uryamana na mama we havumwe umuntu uryamana n'umwana we ni ahantu ni ibintu byinshi ariko kubera ko tutari mu mwanya wo gucira abantu imanza imana isaha n'isaha ibitegereje ko umuntu ashobora guhindura ibitekerezo niyo mpamvu kizira gufata umuntu noneho ugihumeka ngo ugiye kwicara ku ntebe y'ubucamanza intebe y'ubucamanza ntabwo imana irayicaraho ngo ufate umwanya wo gucira umuntu ubanza ngo ni umusinzi ni umusambanyi ni umutinganyi gute agihumeka imana itari yamwambura ubuzima isaha n'isaha imana yamuhindura ikamusanga igihe utazi imana ntabwo irava ku ntebe y'imbabazi ni ukuri ndababwira ati burya iyo wicaye ugafata telefone yawe ukajya kuri yutube warangiza ukajya kuri komantere ukandika ngo uyu muntu ngo navumwe mbere yuko ubwira umuntu ko avumwa wabanje ukitekerezaho ku giti cyawe rero hari abandi bashumba bagenzi banjye n'abandi bantu bavuga ngo ni abakristo tutari buze kubyumva kimwe muri komenti mu gihe imana itari yafata umuntu ngo imukureho amaboko twese turacyahuza ikiganza cy'imbabazi z'imana isaha n'isaha n'undi umeze nka ig ejo mu gitondo ushobora gusanga ig wari uzi atari wewe wayicaye umucira urubanza ushobora kwicara ushobora kwicara ukavuga ngo uyu muntu ni indaya ruharwa mu kwezi gutaha mu kwa mbere ugasanga imbabazi z'imana zamujeho rero yamusakayeho rero abantu ikosa mufite urinde wo kwicara ugacira umuntu urubanza urinde ngo n'iki ni indaya ni umusambanyi imana yamuremye ku giti cyawe hari yamukuraho amaboko wowe urinde ushobora kuba udatingana ariko yiba ndego ushobora kuba udatingana ariko mu kanya ari bujye kwica umuntu akamuroga rero twese turi abanyabyaha turi kuri iyi kamera nta muntu urabasha kugera aho shitani atabasha gutera iki imwe rero ikintu tugomba gukora ni iki ige ntabwo nje kumucira urubanza hano n'abandi mukora ibyaha abasinzi abasambanya abaruzi simbacira urubanza isaha n'isaha imana izabageraho ibitekerezo wenda bigire gute bihinduke rero icyo nashakaga ni ukugira ngo tugarire kuri aka kantu nyine urumva nakubonye wagiye kumusura ushaka kongera nyine kukugarukira nyine ngo akubere umugabo naramushutse n'imbabazi rwose twabirangije hano kuri kamere naragushutse namubwiye ati ndashaka gusaba imbabazi kayusi ariko
menye hana toy nuko ntagwazi gahunda zanje yego rwose je ntwaragiye tugezeyo bibati ndakwama nawe ngati ngumba kumenya atuye musembe bazi namusize mbabazi ariko nshaka guma kubana nawe ndashaka kumutakaza nashaka kumutakaza kuko ayusi buramuburiri numugabo mwiza pe Mbo ndabyumva nk'umutambyi ubwo kumeza gatatu bigenda neza amwe yameza nkunda kwigisha y'abantu mu buriri kuntu umwe yishimira undi cyane kayusi yarandeje amera neza n'umugabo mwiza n'umusore mwiza bubo dagiye ndi kumwe nabo bose nagiye nkunda nabo muhungu nakunye nabo ntabwo bizi bacishije kuko kayusi yanshimishije ngaho ga rero none se ige ko naje hano aba ndi kugira ngo tuganire aba ndi umutambyi ugira abantu inama kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza urabona niho natangiye mvuga nti isaha ni saha kubera imana duhaye amahitamo hari igihe umuntu ahitamo a akajya kuri b cyangwa akaza kujya kuri kuva kuri b akagaruka kuri a ye none urabona ko kayusi we yamaze kwerura ati iyi nzira ya mbere ngiye ntabwo nkikuribazizwamo ngiye mu yindi nzira yindi ya kabiri ngiye ndatuye ndakijijwe rwose umugore wanjye yige nakundaga ndamuretse none aracyankurikirana namukurikirana urumva ndabizi kugira ngo umuntu aba arakundanye n'undi amutakaze biragora cyane ko mwagiranye n'ibihe byiza mu buriri ku meza ya gatatu nk'uko wari ubivuze buri hari igihe ubigarura mu bwonko nyine ukumva ibibazo biravutse ngiye kuba yarakijijwe iki kintu cyambabaje nicyo kintu cyakubabaje kuba yarakijijwe byarakubabaje byarambabaje pe reka rero nkubwire iki nicyo cyanzanye hano kubera ko wowe uracyari muri amahitamo yawe isaha n'isaha nawe amahitamo yawe ashobora guhinduka nagira ngo nkugire inama rero kubera ko uyu muntu yahisemo indi nzira itameze kimwe n'iyo urimo uyu muntu wamureka agakomeza amahitamo ye kuko nukomeza gushaka umugabo amahitamo yawe waba uri kumubangamira ishyire mu mwanya we ishyire mu mwanya we yahisemo indi nzira kimwe n'uko nawe ufite amahitamo yawe uramutse nawe ariwe yahisemo kayusi agashaka kongera kugukurura wabona nawe ari kukubangamira ubaha amahitamo ye yemeye gukizwa yemera kwatura Kristo n'umwami n'umukiza isaha n'isaha ikintu nemera nuko isaha n'isaha igihe cyawe kigeze cyo guhindura ibitekerezo muraragihindura ahubwo aje mu gitondo ushobora kwibona hamwe n'Imana wamukurikiye kuko n'ubundi wamukundaga mbese urukundo ubundi imizi y'urukundo ishora hishatu ushobora kubona wamusanze rwose kuko ntabwo tuzi icyo Imana igambiriye mu mwaka utaha ntabwo tuzi icyo Imana igambiriye mu myaka ibiri itatu iri imbere gusa icyo mpamya ko iyo umuntu akiri muzima ibintu byose abishoboka gusa amahitamo yiwe niyo yabanje kungora kuko birumvikana abanje kungora birangora birangora birumvikana yari kukugora navuga ngo ngiye kunyisibira ku ruhande wapi nkabona wapi ntabwo biri kuvuga ya rwose ndabyumva nanjye ndi hano nk'umutambyi ndabyumva kandi ntabwo nakuburemenga ariko icyo mpagararaho nyine nagenda kunyisibira ku ruhande nagenda nabo n'umuntu nkabona isura wapi nkabona nkabona mva hejuru ahubwo rero ni ukuvuga ngo iki kiganiro kiri buze no kuryoha cyane kuko tugeze ndumva ari ahantu hashimishije uretse ikintu cy'uko waza kunyemera niba unyemere nkagusengera nkagusabira imbaraga zo kugira ngo ahubwo ukurikire kayusi cyangwa se umwibagirwe mwuka wera w'imana niwe amukurikire mu nzira kubera ko aramukunda ariko iyo nzira kayusi yahisemo uremera ko ari nziza kurenza iyo ibyo arimo uzi ndi hano nk'umutambyi w'imana ukurikije icyo bibiliya ivuga iriya nzira niyo ifite amahitamo meza ijana ku ijana ariko kukiye ariko kubera ko ige isaha yo guhindura nawe icyerekezo itari yagera ntabwo namuhatiramo ngo bimupakiremo ngo bimutsindagiremo kuko imana itagusuye ngewe ngo ikubwire ngo nyura hano ntabwo ngewe nabigutsindagiramo ngo bikunde ahubwo imana yakuremye niyo izagusura ngewe ndahari ugatekereza ku bintu twavuganye ukavuga ati ariko ntibikwiye ko nkurikira inshuti yanjye sinyitakaze ikibazo dushobora kuyikurikira ugasanga no muri tuzi ari bwa buyobe imva uyikurikiye ntabwo byakunda kuko hariya ahantu hari ayandi mavuta adasanzwe atandukanye n'aya ngaya urimo hari imbaraga ziruta izindi kibazo se kibazo ngira ni kimwe ngira ikibazo kimwe yego kibazo ndavuga ati ndagenda kijijwe ndamukurikiye yego nkurikiye gahunda ziwe yego kibazo ugasanga ndacyagiye ryari irare mbo kubera ko nakubwiye ko hariya kwa kiriya gicaniro twabivuze cy'amasengesho kandi kayusi niho yagiye hari izindi mbaraga z'imana yakuremye ikagushyira kuri iyi si utari ubizi ugakura ugahumeka izo mbaraga ziri hejuru ya byose nizo zatuma n'ayo marara kuvamo
nanone nshobora kugenda nkavuga ngo imbuga ifite zirumvikana ndagiye ndakijijwe rwose ugasanga n'ubundi sinyima n'abakobwa ntugeze ubana n'abakobwa reka reka sinyize mbyamana nabo ntabwo uzi igitsina cy'umugore ukuntu kimeze reka reka sinzi ukuntu gusenyibona ku isura gusa kuva wavuka ntakibona ntabona n'akana kambaye ubusa abana ndababona n'umukobwa ndamubona ariyo ntutwatuntu twatuntu tudusatsi hejuru natubona ana dusatsi hejuru dusatsi hejuru twatuntu tw'umukara natubonaho kwinjiramo imbere wabwiwe n'iki ko binjiramo imbere binjiramo ko mbibona ku ruhande wabwiwe n'iki ko binjiramo imbere kandi utarakibona hari ukuntu nyine umukobwa yicara agashwandarika ukamenya ko binjiramo imbere nkamenya ko hari umuhungu ushobora kuza akinjiramo imbere ubu kuva wavuka ntabwo uri agafata cya kibando kiwe akagishyiramo imbere gahora cya kibando nashatse kuvuga ngo inayihoya turi kuri kamera agashyiramo imbere kujya kubona ukabona cya kibando hagikubise umukobwa arishimye ntabwo nabyo ntabyo nzi umva rero nk'umari mpungenge ni ubwa mbere mbonye uyu muntu aganira n'umuntu bano tuvuga nyine b'abakozi b'imana mbona nkabona barahuje ubundi ubwa mbere bari gutera hejuru jugujugujugu birukanka birukanka ariko bigaragara ko ushobora kuba uri umushumba mwiza byakorohera kuganiriza umuntu akikura mu nzira mbi yari arimo hatabaye kumuforosa hatabaye kumujyana ubundi kirazira ugenda gahoro gahoro wihutisha wihanisha umuntu ku nguzi oya nta muntu wihanisha umuntu sanye ko mvuze natuje ugenda gahoro ngeze ko mpasiteri uguruka uyu munsi twari kugurukana ari no kurwanira kuri kamera twari kugurukana ari gufunga ingumi nka kubwira tuva nk'ubwiza n'ubundi n'ubundi amushingana ijosi ariko pa uyu munsi iragenda gahoro yooo imana ishimwe ni ukuri imana ihabwa icyubahiro kuko nawe n'umuntu ugendaga aho wahinga ugenda gahoro n'umujama n'umujama ntiyari kugenda wikura kandi umva ko kunaganira ukuntu aganira nawe ntabwo yinjira mu bintu bya kure agenda gahoro gahoro ukumenya inyigisho zirimo ziranyengeteranya nyiramugeye urumva rero ibi bintu bizoroha biga bizoroha kubera yuko iyi mana ubundi reka nkubwire bigeze bakora ubushakashatsi bafata akana k'agakobwa k'umwaka umwe ibiri bafata n'agahungu k'imyaka ibiri badufungira ahantu mu cyumba umva bagiye kuturabasanga twararyamanye kandi ntabwo bigeze babona umuntu biriya setine ibintu byo gukora imibonano mpuzabitsina se natirere umuntu avuka abifite mu maraso ubundi nk'umuntu wa mbere ugiye kuryamana n'undi bwa mbere abwirwa n'iki uko bigenda ntaho yabibonye ntaho yabyigiye ubu wenda umuntu ashobora kujya mu ishuri akabyiga bakareba amafilimi poronogarafike bakabibona uko bigenda ariko se abantu ba kera batagiraga n'amasimatifone n'amateleviziyo umuntu yajyaga gushyingirwa n'undi bakiri imanza undi ari isugi bamenyaga babigenza gute uko rero imana yabahaga ubwenge bwo kumenya aho binjiza mugani wawe nawe iyo mana yabiguha ukabimenya kandi byazakugendekera neza imana igeze neza yabi ni ukuri nyamara kandi bizagenda neza wumva ko wumva ba bukeye bwabanywa n'ubushyuhe urumva nyamara byazagenda neza naje gusanga hari umufilozokofe yigeze kumbwira umuti filozokofe mbere muri filozokofe umufilozofe icyongereza kirangura cyane njye muri france vuzitirize la france yose roma ni ukuvuga pari lo france wasi mwaje pari lo france ko muri rusange ofisi kuko pari fati france po jeve numferezi dizi ikiganiro dararugaga ariko muri kometi noneho twasekeje abantu byakomeye dukumbura ko tugaruka ikonzi icyo noneho arambwira kuko we yize ibintu n'umusekisiyologe se umusekisiyologe arangije arambwira ati ibintu naje kwa tesite nsanga wa mugani abagabo bakunda abagabo bagenzi be n'abagore bakunda abagore bagenzi babo n'umugabo ufite umugore wirukankira mu bagabo bagenzi be namaze kubera iki ubimbwiye gutyo arambwira ati naje gusanga sekisi y'umukobwa na asi y'umuhungu ubushyuhe bubamo ntabwo bungana n'ubwo asi ibamo muri sekisi y'umukobwa habamo ubushyuhe 60% arambwira muri asi harimo 80%
kwijana arambwira ati ntabwo ngase bitandukana ihe muri 33 umva 20 iciyeho aharyo hanihe arambwira ati muri asi hararyo none se ko hari ahantu ku mugore imana yaharemanye imisemburo n'ibintu byose bijyanye no kuryoherwa yarakubeye aje arambwira ati nubwo bavuga ngo muri asi ngo na buvangingo baburimo bubamo uvuye he muri asi haragira amazi na amazi abamo ariko haroroha n'ahantu horoho nakuriye bavuga ngo wabage twitawaza nimba ugiye kuri sex ukuntu witabaza ugakuramo umwanda sibyo wa mwanda urumva iyo ugiye kuri sex hazamo ikintu kimeze nk'ikirenda ururenda nimba uzi ururenda rwa rurenda ni rwo rutuma hinjiramo sex y'umuhungu hakoroha none se muri segise y'umugore ndabyibuka twiga biyoloji hari icyo bita grande de baritorin aho ngaho birekura imisemburo ituma rorasiyo segisiweri igenda neza kuko hari ubundi riho imana yaremye imibonano igomba kubera igiri yashyizemo n'ibindi bintu byinshi cyane tutazi tutanavuga hano kuko ntabwo tuje kwigisha uburyo wenda kiriya gikorwa kigenda ariko urumva ikintu cyose ubundi ni mayindi seti aragasomye noneho aragasomye none se twabigira gute nyine nayo ni amahitamo ye none se turayamukuraho kandi igihe cyo kuhava kitaragera buriya mu kintu nemera buri muntu wese agira igihe cye cyo gukizwa iyo imana igufite mu gitabo cy'ubugingo wanakizwa uri gusamba iyo imana igufite mu gitabo cy'ubugingo wanakizwa ufite imvi imvi uri umukecuru cyangwa umusaza akuba imana igufite ushobora kuba ugiye gupfa ku munota wa nyuma ugasaba imana imbabazi warangiza ukabwira imana ibyaha byose nakoze byose bimbabarire imbabazi mbabarira ubinkundeho kandi warangiza ariko nyine si byiza ntabwo twigisha abakristo ko ari byiza kwihana ku munota wa nyuma si byiza ko abantu bihana bageze muri koma si byiza yego ukanya ntukabone si byiza ko abantu bihana kuri moto wagenda kuri moto cyangwa imodoka cyangwa muri kwasite kujya kuva wiyo ngo nangutse si byiza ko umuntu yihana ku munota wa nyuma ni byiza ko twitegura urugendo hakiri kare umuntu agahora yejejwe ari mu murongo mwiza rero ibyo bintu by'imibonano mpuzabitsina ngo ntiwaryoherwa ibyo rwose ntibizakuvuna ntibizakuvune ni ukuri isaha y'imana nigera ibintu bizagenda neza rero muri iyo nama numvaga nakugira kugira ngo uriya muvandimwe tumurekere amahitamo ye nareka mu mahitamo yawe n'umapasiteri karame urambwirije umbwiye amajambo meza ndishimye kabisa ndakubika hareruya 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 yo atwemere ko agiye kumureka ndamuretse akomeze inzira yiwe akomeze inzira ye sinzongere kumutesha umutwe nanjye ubu ngubu ngiye gushaka uwanjye ku ruhande ufite icyanjye mbwati uyu nguyu niwe mahitamo yanjye kayose mu ruhurwa urubuga rwiwe akomeze gahunda ziwe nimba ari mu gakiza kiwe akagumemo rwose umutwe niwe ubu ngubu ndanahibagiwe yego rwose imana iguhe umugisha ni ukuri kubw'iyo mpamvu rero ngaho nyemerera ngo usengere shana ni ukuri kw'imana nyemerera ngo usengere ni ukuri nyemerera ngo usengere rwose umutambyi w'imana njyane hasi nk'uko ushaka mfukame uko ushaka wapfuka ngo uryama amasengesho byibura akomeze kuyobora noneho uzave yesu hari abantu ugeze kubwira ngo gushaka bigenda gutya aravanga ariko biba byiza mwabyenza mutya nawe agiye amasengesho nk'uko numvise apostle ntahatira umuntu kugira ashobora gusengera amasengesho yo akagenda yinyengeteza muri wowe muri wowe muri wowe bikazarangira wifatiye umwanzuro mama pasiteri ndikumva ari kunzana mu arimo arankurura urukundo Imana se yakunzaniye ashaka ko nangira ngo ukunze yakunzaniye koko ko nahita mbona umunyago mu ijuru wera gusengera umuntu usaga hato niyo mpamvu mbaje kumusaba ari kumugurura mu kuntu mu magambo tuganiriye mu kuntu ni ukuri mubishemo ukuntu wabona nangeje ubundi nkijijwe ntacyo bidutwaye urugamba w'imana kandi imana iragukunda rwose ariko ntari imana yanga icyaha ntabwo yanga umunyabyaha kandi cyazanye yesu ku isi ni abarwayi ni intama zazimiye rero imana ishimwe ko yatumye duhura kuko byari mu mugambi w'imana ngaho umusengero ni ukuri mfukame uko ushaka
wakicara ku ntebe wapfukama uko bishaka mana nziza mana ishobora byose turagushimiye aya masaha uri mana ishobora byose uyu ni umwana wawe ige waramuremye umuremye umukunda kandi nawe mu bantu waremye ukabahuha mu mwuka wawe wera na warimo aya masaha ndamusengeye rero nyaguhora ku ngoma imana kubera ko wamurinze ukamubeshaho muhamagariye mwuka wera w'imana kugira ngo abane nawe amanywa nijoro amuyobore mu ntambwe se za buri munsi guhera uyu munsi mwuka wera w'imana agendane nawe agerarana nawe amusure amuganirize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Mani urumugisha cyane. Amen. Ni mayisengesho. Ibintu byose biba byaba epoetere termine. Ah. Dukoze ikiganiro cyiza kandi nukurikira kiri mu Imana. Yo Imana iguhe umugisha no. Amen. Guhumugirire. Kandi bakoze. Nukuri. Imana ikongerere amen ubutunzi bwawe Imana igukubire amen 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 muba uyoboye nk'inama zawe amen manyushyirimo haleluya haleluya kakantu wagafashe we ye mbonye intama nshyashya hano haleluya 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 uri intama yanjye mu izina rya Yesu amaraso Yesu akomeho mu izina rya Yesu arambiye ngo mu ntama shumbye nawe abaye intama yanjye no kugeza mu materaniro saa cyenda nkakubona live nkakubona kuri grupi nkujye nkakubona oya uyanda kugendesha buke ugeze mu mwihutisha slowly slowly petit a petit l'oiseau fait son bavuga ngo ubwo abatazi igifaransa buhoro buhoro bavuga ngo buhoro buhoro umushoferi amenye imodoka oya buhoro buhoro inyakora icyari okay hanyuma yeah. Kunzo ati vireka tubashimire kandi tunizera ko mwabyehewe nibi ngibi kandi namwe mujye mwumviraho iyo ugiye kwigisha umuntu apostle anyereza akantu keza ugiye kwigisha umuntu ntabwo ugenda umuhatira mwibyo ngo wumve ko inzira yawe rimwe ariyo ya nyayo ahubwo urareka uwiteka Imana kavuga ngo abafite amatwi nimwumve iby'iki by'Imana igura amatorero kandi haranditse ngo muri Yeremiya ngo hari urufatira Imana yanditse ngo uwiteka zabe n'uyu rero Imana iramuzi amen